Muraho murakoma amashyo, gira amata nawe kuyanywa. Ikaze ku Mateka Nyarwanda, nanjye nkaba Rwigaba rwa Nkwakuze. Indirimbo Ijana rya Bisangwa. Iyi ndirimbo y'Amasimbi n'Amakombe bavuga ko yahimbwe bahereye ku mateka y'ibintu byigeze kubaho ubwo Kigeli wa kane Rwabugiri yatabaraga mu Bunyabungo. Icyo gihe ngo hari umuntu witanze akinyira Rwabugiri umwambi bagiye kumurasa batabaye, bari we barasa ariko ntiyapfa. None uwo muntu hashize iminsi aza gusaba iry'isanzu Rwabugiri nk'uko yaricyuriye Bisangwa, kuko buri gitero batarukagamo Bisangwa yari yarasezeranyijwe kuzajya ahabwa inka 100. Iyo ndirimbo ni ikiganiro aho amagambo y'usaba aboneka mu gitero cya mbere, cya gatatu, cya gatanu n'icya karindwi, naho amagambo umwami amusubiza ari mu gitero cy'iyo ndirimbo cya kabiri, cya kane n'icya gatandatu. Uretse iby'iyo ndirimbo y'igisigo, umuhimbyi arerekana ko uriya muntu yari akeneye nawe gucyura isanzu, ariko umwami agakomeza amuhakanira ko ntabyo akwiye. Ariko mu gitero cya karindwi cy'iyo ndirimbo, usaba arakura inzira ku murima umwami akoresheje amagambo akomeye atuma inka si cyababo. Wibuke nita mu cyuho ngo ejo utaraswa mu cyiko. Byarangiye umwami ari utsinda. Kubera ko iyi ndirimbo ifite amagambo akomeye y'Ikinyarwanda cyo hambere, uramutse utarimo kumva neza igisobanuro wakwegera abantu bakuru bagufasha kumva icyo iyo ndirimbo isobanura. Kuko yahimbwe mu Kinyarwanda cyo hambere aha gikomeye. Ariko nanone iyo ndirimbo nyuma yaje gushyirwa mu Gifaransa. Uramutse wumva Igifaransa, umpe inka zica igikumba, zibe ikimenyetso ko unkunda, ne kuzumva ubworo ukundi. Umpe inka zikomanye ihembe, umpe izitari incamahembe, ziteretse imfizi inka nziza, zisanzwe nk'ijana rya Bisangwa. Ndaguha inyamibwa, ndaguha inyubahiro nziza, ndaguha indamusa n'iyayo, ndaguha iyera umubiri hose, ni umushibuka w'umuhozi. Urebe iryo hogoza ry'inka, ndaba ngojera ayo warize. Utuze guhana, nguhanike cyane waka iza Bisangwa. Umpe inka, umpe inyambo nziza, umpe inka zera de nk'inyange, inyamibwa zizira icyasha, zize zicyure amarembo, maze zizaba amarenga y'uko nzamera ejo bundi. Wampese izindi z'urwunge, ngo nagure urwuri, ntunge inka z'isanzu ziruta iza Bisangwa. Ndaguha singuha isanzu, kandi singuha isave, ndaguha imfizi n'isumba, ndaguha ruvuzo n'izayo. Imfizi dukesha imvanda, itaza n'ivati y'ivuka. Nzaguha iziteye uko ureshya, ntukuyizirenga nk'eshanu zisaga ijana rya Bisangwa. Umpe inka ntungaye indeshyo, ahubwo muzane indengo, nanjye mpamagare ndenze, maze yitabe Bisangwa. Nimusanga nsumbye ubworo, nanjye ubwo ndatuza ubwema. Mureke ahabwe ibyo ubwanza, nzagende nsaza ntacyuye isanzu nk'ijana rya Bisangwa. Ehe, kubita izo uhawe, wihana cyane, byava bibyara icyaha. Ahubwo ujye wirima icyaha, aho gukabiriza icyaka ngo urarire iby'isanzu. N'uwo dufitanye isano muha ibyo asanze, atwara imwe isaga ku ijana rya Bisangwa. Umpe inka si cyabawe, wibuke nita mu cyuho ngo ejo utaraswa mu cyico. Naje nk'imfizi idashyama, nkwamururaho ab'ishyanga. Uzahanuze n'abahandi, nubona hari abahanga babona isano isumba iyo ngiyo, nzareka iza Bisangwa. Umpe inka, umpe inka pe, umpe inka rwose. Umushibuka w'umuhozi ni inka zikomoka ku ishyo ryitwa umuhozi, ryaremwe ku ngoma ya Mibambwe Gisano. Singuha isave, singuha inka z'ingumba, umpe inka si cyabawe. Intwari niyo igomba guhabwa inka, si bene wanyu batagize icyo bakora. Cyababo ni bene wanyu. Nawe uri umuhanzi, uri umunyempano, uzi imivugo, indirimbo, ibisigo cyangwa ibyivugo, watubwira muri comment, nawe ukadusangiza ku byo uzi umuco nyarwanda. Ndagushimira ko udukurikira, uzajye wibuka no kurangira abandi, ntibajye kudukandira hasi kuri subscribe, muzajya no kuri like. Dukomeze duhurire mu bindi biganiro.